ubu tutaragera kubera iki urumva umugabo murabana umaze kumubyarira abana babiri byaje kugeraho kubera iki yafatiwe umwanzuro wo kugufata ku ngufu no kuguhohotera rimwe na rimwe nakuziritse ku ntebe kandi mu by'ukuri waramubyariye abana byaje gute ibyo ngibyo byo nanjye kugeza ubu sinzi impamvu yabikoraga nago nyizi nago nzi impamvu yabikoraga niba ari byo babaga bamutegetse iyo wabagagiye nago mbizi gusa yambwiraga ko azanyica buhoro buhoro kugira ngo mbabaze ibyo ni ibintu yakoraga inshuro nyinshi cyangwa wenda yabikoze inshuro nkeya byo kugufata ku ngufu iyo umuntu aguhohotera se abikora rimwe ihangane kansi ihansine ihangane cyane vraiment ndibuka mfata ku ngufu bwa mbere bwa nyuma kugira ngo abiparike umwana wanjye w'umuhungu mumbabarire ihangane nta iki nawe umwana wanjye w'umuhungu muzungu yari umugome cyane yari umugome nawe arabizi ko yari umugome nta nubwo yasigaga anzitu ya tristi ego nari yaranjaga ariko ndibuka bwa nyuma ndeka kuzirikwa ku ntebe yakingiranaga umwana wanjye w'umuhungu simbize ndasina kenda kangwarire urabiza abahungu na ba nyina ngira umwana uzi ubwenge cyane yaciye mu muryango kuri saro urumva karaje kankubise amaso gasubirayo kirukanka kabona mama wakazi abahungu numbaze ngo yakuye he umushyo icyuma numbaze ngo yabikuye he kuko cyaranamukebye arimo kunzitura narwanye ko azitura ukuboko kumwe kugira ngo mufashe n'amaguru yabaga yayaziritse umugabo wawe mwashaka yego urumva uko ni ugushaka se mwabyaranye ngo urumva karangije ntabwo yahise azana icyuma yazanye niba ari itahuro niba ari ishuka karabanza karanyoroza nicyo gituma uba inshuti na Diane Kamugisha rero njyewe sinzi ukuntu nteye ntabwo mukunda bya bindi ngo nkunda umuntu kubera amagambo amuvamo kubera ibikorwa bye njyewe naramukundaga no kuva na mbere noneho njyewe nabibonye ndimo kujya mu rugo ndavuga ndaza kubireba ntuje ko iyo umuntu ageze ku cyaro nyine na telefone ntabwo uyifata mwa muri bize mutera sitori none abantu baramamagara baramamagara ngo pasta ka Mugisha yakuririmbiye yandirimbiye yo ari ku umunsi mbibona nagiye ari ku wa mbere nza kwa gatanu none numva ndamukunze abwira Rose ukuna nkunda kasi epizode niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane uko ikiganiro bya Max TV wherever you are twizere ko umeze neza niba utameze neza reka nkwifurize kwihangana no gukomera twicarane kuri Saint Paul niho tugiye kuganirira n'uyu mubyeyi mwiza usa neza ibintu byose byiza cyane mu busitani bwawo ahantu hasa neza cyane tugiye kuganira ukeneye buri kimwe cyose ushaka gukora ubukwe no gufata amashusho atandukanye muri Saint Paul usanga nyine byoroshye abashaka kuryama abashaka kurya byose barabihabona kandi bakamererwa neza cyane yitwa Kansime sinzi nimba izina rye ndivuze neza ari ukuntu abantu nyine tutari abasirimu cyane amazina y'amasirimu bitugora kuyabona murakoze nitwa Kansime Faith iyo ryo sinari kurishobora nsubiremo nitwa Kansime Faith Faith bisobanuye kwizera niba ubwo ushaka najya kwita kwizera niba ari kubisema bitezi njyewe urasa neza n'uzi ndeba abantu bavuga ati dukunda ukuntu yogosheshe akanatirere nk'umwana muto cyane kubera iki wihitiyemo kwitungira iyo nyogosho nkunda kwiyogoshesha kuva kera nkiri umwana yego ntabwo nigeze nsuka n'igihe na kimwe yego
ubuzima bwawe bwose ntago urasuka ntago ndasuka ntago ugihura na comment z'abantu bandi bakuru bavuga ati se kuri ufite agasatsi nk'akabana kuri we gusha nk'abana ugasanga ari n'abantu bahita bakubaka gato bavuga ati se ntago umenya ko wakuze kubera ukuntu ugaragara nta muntu urabimbwira ahubwo bambwira ko bimbera ariko nanjye mba mbibona ko ari byiza gusa hano hari abantu abatanzi barabimbazaga kuki nahisemo kwiyogoshesha nkababwira ndabikunda ego abatanzi nibo babimbaza birakubereye n'ukuri murakoze cyane kandi urasa neza cyane vraiment wambaye neza uraberewe umeze neza so hari abantu rero bagiye bakubona uyu munsi harimo tugiye kuganiraho nashishikariza abantu yuko uyu munsi ikiganiro mu by'ukuri ku muntu ukeneye kugira ikintu yunguka mu buzima mu bijyanye n'isomo ry'ubuzima yaba ari umukobwa cyangwa se ari umugore yaba ari umugabo witegura kubaka cyangwa se ushaka kubaka iki kiganiro ntikize kumucika reka tubanze tuganirize abantu Kasime ninde Kasime mu buzima busa nk'aho butoroshye yabayemo abantu bagiye babibona ubuzima bwe byagenze gutya reka tubanze twibwira abantu babanze bakumenya Kasime ninde Kasime ni umuntu usanzwe ni umuntu uca bugufi ni umuntu ukunda abantu ndumva ari ibyo iyo ushatse ko tubana turabana bitabishatse nago mbiguhatira ndumva ari ibyo kugira ngo tuze kuza kugera rero ku bintu turi buze kuganira uyu munsi biri buze kugira ikintu bisigira abantu ku isomo ry'ubuzima reka tubanze tuganirize abantu ku buhamya bwawe abantu hari abababonye hari n'abatarabubonye hari n'abo bwagize icyo busigira baba bakeneye kubwumva no kubureba umunsi ku munsi reka tubanze tubanyuremo ku buzima bwawe kugira ngo wenda nibyo tuza kuza kubaganiriza baze kuba bumva koko ko ari wa muntu ufite experience y'ibyamubaye bagiye babyumva Kasime wakoraga imibonano mpuzabitsina n'uwo bashakanye byongeye yabanje kumuzirika ku ntebe Kasime wabyakira umwana akabyara umwana wa mbere akongera akabyara umwana wa kabiri Kasime uvuga yuko atasongera gushaka umugabo cyangwa se ari ibishoboka kugwamusubiza inyuma yakwibyarira umwana ntiyongere gushaka wakibaza nyine impamvu byageze aho ngaho Okay murakoze ubuzima bwanje nabayemo nago bwari ubuzima bwiza nago bwari ubuzima bushimishije bwari ubuzima bubabaza umubiri wanje bwari ubuzima bubabaza umutima wanje ariko icyambere nabwira abana b'abakobwa yenda batarashaka ariko n'abari mu ngo zabo cyane ikintu nashishikariza abana batarashaka b'abakobwa ni ukugira kwihangana ukihangana ikintu cyose kuko ibintu byose tujyamo nago ubuzi ngo biragenda gute ikintu cyose twifuza tuba twifuza ko cyaba ari ikintu cyiza kitugirira umumaro gishimisha umutima gishimisha inshuti cyangwa abavandimwe ege nashatse ndi umwana cyane hafi ku myaka 16 17 nshakana n'umugabo nduta kure nza guhura nawe turamenyana ye ngo byinshi mwarabibonye kwa Rose TV nibyo dushakana ariko atamukunda oya kuko sinzi niba warabibonye ariko ndakeka warabibonye yakoresheje ibyo nakita niba ari amarozi sinzi kuko tugitangira kuvuga gukundana abana bo mu rugo ahantu twabaga abana bo mu rugo barambwiraga ngo hari umuntu ujya ukubaza ndavuge se n'indi baza kumunyereka hano twe dutuye amarembo yararebanaga n'ay'iwabo hakugiye nkabona ndi umwana nta kintu twavuga nawe ni mukuru nibyo ukajya anyandikira naruhutse nagiye kureba mu rugo akandika ubupapuro nkabucana arabusoma ariko igihe kimwe aza kunyandikira agapapuro numva ngize amatsiko yo kugasoma nibwo nasanzemo akantu k'agati kuko we na nyuma yarabimbwiye igihe ikintu cyamfashaga nago nabayeho mu buzima ngo bambwiye ibyinshi yarabinyibwiriraga cyangwa nkabibona n'amaso yanjye nza kubonamo agapapuro karimo agati ndasoma
maze gusoma numvishije butari buke ngo mubwire ko nanjye mukunda kandi bitajyaga bimbaho nibyo turamenyana turakundana urumva iyo mu gitangira kame muba wumva urukundo ruhari ruba ruhari abakuyobora uburi umwana sinzi si uburimo nago ubufite kwikontrola ugati kari muri urwo rwandiko niko wita amaruzi nose ko nawe nyuma yabimbwiye ko ari byo yakoresheje kugira ngo mukunde nawe nyuma yarabimbwiye jyewe nabanje nago nahise mbitekereza ku kanya urumva inzu zo mu cyaro nizi z'ikigaragi ubona nk'akantu kaguye nk'ahantu nkase nabugenda inzu zo mu cyaro urumva na parafu iba irimo ndavuga nibyo ari byo byose oke nago nabitekereje ibyo bintu nyuma niwe wabimbwiye ko ari we nyine wabikoze kugira ngo ankundi turamenyana njye nago nakuze mba mu rugo cyane nabaga kwa kaka kwa mukecuru ubyara mama nago nakunze kuba mu rugo cyane nazaga mu rugo nje kubasura nkongera nkisubirira mu byanjye nuko rero uwo munsi nje kubasura nibwo twabonanye ndibuka igihe kimwe ahantu twavomaga nagiye kuvoma mbona amanutse inyuma ahantu twavomaga wakandagiraga mu iriba mubonye ngiye gukuka mubonye ndavuga ese umuntu mukuru kwa kundi baratozwa ikinyabupfura ndavuga ese umuntu mukuru arakandagira mu mazi kandi ngiyewe nyarimo ndamubwira zana nkuvomera ko nge sinzi bijya mbere zana nkuvomere ndarazana ikidomora ndamuvomera turazamukana biraho bisanzwe nibwo rero yandikaga ko gapapuro ndagasoma ndamuzibiza ndavuga ndawukunda gapapuro yakandikiyeho nanubwo ari igihe yagahaye umwana arakanzanira mu rugo ndagasoma kurumva igitsuri cy'ababyeyi urumva mu cyaro nta matara aba ahari mbese ni ugusoma wihishe kugira ngo mera atakubona byabaga ari ibintu biraho nyine utinya ababyeyi bijya aho ngaho rero tuza kumenyana n'amatelefoni yabaga abantu bakuru nibo babaga bafite amatelefoni niba mfite mukamarume nkashyiramo nimero yo nkamuhamagara tukavugana natangiye kumukunda byibuze nubwo we wenda yaba yarakoresheje amaruzi ariko byageze utangira kumukunda ikamemu naramukundaga nuse ko yaramaze kumbwira ko ankunda kandi akoresheje n'ibyo bintu naramukundaga tuza rero kubana antera inda afite ubukwe yari umuntu nabira byose byambayeho ariko yajyaga mbwira amateka ye navuga okay arijya amateka arangira umuntu agakomeza ubuzima urako amateka ameze gute yakundaga abagore anteraraga sitori ukuntu bajyaga bajya hari ababyinira bahita muri club mukabyine ego bakagenda bakaba bajyana abakopine b'abandi kandi bagenda bigire kwisohokera bisanzwe ibintu nk'ibyo ariko urumva y'umuntu mukundana akakubwira kubera wowe uri umwana ni wowe utangiriyeho ibindi byo hanze byo ku isi nta kintu biba bikubwiye ukavuga uti okay nta kibazo nuko rero twihuse tuza kubyara umwana wa mbere mwabyumvikanyeho cyangwa yaguteye inda nawe bigutumye yaneye inda binunguye urumva yuri umwana usibye nda ubudukuze cyangwa tureba na bagenzi bacu bibabaho ariko yuri umwana mu by'ukuri ntago wavuga ngo wabishakaga cyangwa ntiwabishakaga ubona biba aneye inda ntago namenye ko ntwite nabaga kwa marume ahantu mu Mutara mba kwa marume nkunda kunywa amata mabisi bagihumuza amata aza kujya ananira ndagenda ndabyibuha cyane mukamarume arambwira se ufite ikihe kibazo ndamubwira ntago nyizi ndabimubwira ndamubwira yarambajije se urarwaye ndamubwira hoya ariko nkajya numva ntameze neza nyine mu mubiri nibwo rero natse telefone ndamuhamagara ndabimutekerereza
turagenda turipimisha nsanga ndatwite nsanze ntwite mba nsubiye mu rugo ariko hakaba hari undi mugabo bashakaga kunshingira ibyo mu mutara icyo gihe rumva 2007 basaga nk'aho bagiterura cyangwa bakumvikana n'iwanyu bakazazana inkwano ibintu nk'ibyo hakaba hari undi muntu nawe wari umeze nabi warumereye nabi kwa bamarume ngo bamunshingire ndabwira wapi ntabwo njye nshaka kurongorwa abaneye inda urabizi by'ababyeyi abavandimwe nagombaga kubibahisha ariko finali barabimenye ariko nagombaga kubihisha ubwo ngubwo abaneye inda ndamubwira rero nago nguma hariyo aranje turagenda tuba aho ngaho kikumva agukunza ubona nta kibazo ubona urukundo ruhari na kibazo cyari gihari na kibazo cyari gihari usibye ako kageso ke yigiriraga ariko njyewe tubana yarabimishaga yarabimishaga abandi nkabyumva handi kuko ndibuka nyibimenya neza ari umubyeyi twari duturanye yari umubyeyi mwiza amwita Kagitare yari umudive kandi ari inshuti ye cyane naje mabasanga baturanye tuba inshuti mugira umubyeyi ndabimutekerereza arambwira nk'umubyeyi arambwira turi umugore muto uri umwana muto na mpamvu yo kujya mu matiku y'abagore ati ubu waje hano mu mudugudu tangiye harimo abagore bakuru batangiye kukubwira ukuntu umugabo wawe ajya mu bagore ariko jye nkaba nzi bya mbere yanyibwiriye ariko nkavuga ubwo turi kumwe yenda zabicikaho ubwo wari waravuye aho wabaga ubwo waragiye kubana nawe noneho ngo mubane nk'umugabo n'umugore kugira ngo tubane n'umugore n'umugabo mu rugo bari babizi aho ngaho mwari mugiye kwa nyirakuru ubyara mama wabo ubwo ni nyirakuru za wabana banje ubwo wari uvuye iwanyu utagiye no kubana n'umugabo ubwigiye wabo w'umugabo muri make ariko twagiyeyo mu rugo babizi mu rugo iwanyu yego kubera iki se wari uvuye iwanyu ukajya n'undi ntugiye kubana n'umugabo uvuye mu rugo iwawe cyangwa se kwa mama kubera iki wari ugiye n'ubundi kwa mama w'umusore murakoze urumva yari ku kazi yagombaga gusubira mu kazi tukabanza kuko tukimara kubyara nibwo twatangiye ubuzima bwo kwibana yasubiye mu kazi arabuba nimara kubyara nibwo tuzatangira kubana ashaka ibintu byose n'iki ubwo rero nibwo mu rugo babimenye nuko yakuzanye kugira ngo bane nabo na famiye ye kugira ngo ikwiteho bakwiyegereze mu gihe wenda waba ari ku kazi famiye ye ku ruhande rwa mukecuru na kintu nyishinze na papa w'umubyara niko yaje no kwigendera yarapfuye ariko n'abantu beza cyane ariko nyina ni inama y'Imana ubwo rero mu rugo barabimenya barisaza nawe urabizi urumva mushikiwe bamuteye inda birasakuza araza barabibabwira arabibatekereza urukundo ruraho ariko kugira ngo afate icyemezo cyo kugira ngo anjyane yabajije nyina yahamagaye mukecuru aramubwira ati rero nateye inda yamubwiye n'amagambo atari meza yabwira undi arinda mama we yamubwira aramubwira ati kuko na nyina wabo yaje kumbwira ati twari tuzi ko muzungu yashatse agatuza ashatse umwana tuje avuye mu byo yararimo nuko abitekerereza nyina kuko ubukwe yari yarakoye yaricyuye ibintu byose nyina aramubwira ati kugira ngo bagufunge ubukwe wabuhagarika ugashaka uwo nguwo niko yabuhagaritse nibwo yabuhagaritse aravuga ati kugira ngo mfungwe kandi icyo gihe banza naribuye yari itaraza urumva ariko icyana ngo gisaza nuko igihe kiragera turabivuga mu rugo ariko biza kubinambara cyane
bashaka kumufungisha bakihisha nkamubwira barashaka kugufunga iki ah bigeraho bivaho mu rugi wanyu basha nibo bashaka kumufungisha kuko ninda inda y'umuhungu bashatse ko tunayikuramo umuhungu aranga aranga yatwashatse ko ayikuramo kugira ngo asinye igipapuro we yisinyire aravuga ngo hoya kuko we nyuma yarambwe ngo yarazi ko bari turi bubikore bakamufunga gusa icyo kintu nagisabiye imana narinda umwana baranyoboraga iyo nza kuba mbizi ni ngenda wari kubyikorera nagisabiye imana imbabazi kuko ngezemo no hagati nanjye nashatse kubyikorera nanjye nashatse kubyikorera ariko nabisabiye imana imbabazi nabisabiye imana imbabazi ndabizi yarazimaye kuko umwana ni umugisha kandi ndabizi kazaba igitangaza urumva ubwo bijyaho ngaho turabanye twavuye kwa muganga nibwo twahise dufata icyemezo cyo kujya kwibana muvuye kwa muganga gukora iki kubyara kubyara ariko nabwo kubyara habayemo ibintu by'ibibazo narinda umwana ahantu banyakiriye bwa mbere soho nabyariye bibi bigeragezo barambwira barakubaga ndavuga hoya nago mu mbaga byari byanze byanze ndavuga mugerageze uko mushoboye kose nago nshaka ko mu mbaga ngo se nago babara ndavuga ndababara ariko ndabizi neza ko ndi bubyare neza inda yamfashe saa cyenda nabyaye nyuma y'iminsi ibiri urumva kubura umwana kuruha wagera hagati bikaba ibibazo kabura umwuka ndababwira nago mu mbyara aho ngaho kwa muganga uri kubyara urumva biba bigoye ubabara uburibwe wari ukibona urukundo rwa papa w'umwana pe rwose reka nkubwire ubundi ibintu byatangiye guhinduka ku mwana wa kabiri nibwo byahindutse yego no ku mukuru asa nkaho yatinyaga bene wabo asa nkaho yari yigiriyemo akabango ukuntu gusa njye mpamvu bitanunguye nuko mbere yari yarabimbwiye ariko nkavuga na ba nyina babo bakavuga ati ibyo ari byo byose aratinya araza gutinya tuza kubana mbyara umwana kajya ari kwambwira amagambo mabi amagambo mabi bwo nkayahe ako nago tujya mbabarira urumva atangira ibiki n'ibiki namubaza ngo bite kujya mu bagore ni wa muntu uceceka ku buryo mwahura avuye kwica umuntu n'amaraso muriho nagashaka kwemera kamwishi araceceka cyane kuko ntibuka mbwira uwo mudamu yarambwiye ati muzungu ati ni nawe mbyumvanye ariko we kubera nk'umubyeyi yarabizi kuko abana babonye ikiganiro cyanjye abana be baramuhamagara ati niko nangaga gucura umwana w'umukobwa intege ariko nari mbizi ko adafite umugabo muzima tujya kubana risheri ishushu turabana nanjye ntabwo nzi ukuntu umugabo yaje guhinduka ngiye kugeza aho uriro ko yari umuntu mwiza mbere mutangira mukundana mumeranye neza kubyara umwana wa mbere muri kumwe kwa muganga akuba hafi mu buribwe yaje guhinduka gute waje kubona ko umugabo yahindutse gute akimara guhinduka hakurikiye iki erega reka nkubwire umuntu ni urugero yenda ubudushakanye ni urugero nanze nago naguca inyuma nari nsanzwe mbikora nuko aba ari ingeso yanjye ahubwo njyewe nyiguhisha nta muntu ubuse naza kwiba iwawe ntahazi umuntu nuko aza kwiba ahantu azi ikintu agiye kwiba ahubwo njyewe nuko nari nsanzwe mbizi noneho kubera kamere akanyerurira urumva ubwo rero ukuntu yaje gufatwa yaje kumbwira ngo baramuroze ndavuga ariko ko nzi ko ibintu by'amaroza ari igitsina gore kijya kibijyamo ibintu bibiri aho by'amafuti nzi ko abagore aribo bajyamo kubera icyo uhora uvuga ko bakuroze ndamubwira rero
ngiye ibintu by'amarozi ntukabinzanire muri uru rugo. Ariko ubwo yajyaga afata abana b'abakobwa bakajya aho tuhehe hakurya mu baturanyi. Jyewe akambwira ngo agiye hehe ngo kwivuza. Kumbi yajyanye n'abakobwa. Yego. Nyuma twaba turi mu rugo. Niba byari nk'Imana nago nzi ukuntu yafatwaga ngo abimbwire. Akambwira ati ariko kansi atuzi igihe iki n'iki uzi ko nabaga nigiriye hakurya kwiryohereza. Ndavuga buriya hari ibintu biba n'ubibonera igisubizo. Ugatuza ugasaba Imana gukomera, ugasaba Imana guca bugufi, ugasaba Imana nyine kudahubuka. Kuko jyewe reka nkubwire, nabayeho mu buzima bubi. Iyo nza kuba yenda ndi nk'umuntu wahubutse, kuko njya numva ngo abantu ngo bisha abagabo babo, ngo bisha abagore babo, nari kubikora. Ariko kubera ikintu kitakurimo, wasabye Imana izo mbaraga, ukavuga uti nta n'impamvu yo kubikora, reka bikore, igihe kizagera ibintu bijye mu murongo. Ibi byo ni ubwambere byagezeho wumva wakwica umugabo wawe bigeze he mu by'ukuri? Ntabwo nabitekereje. Kumva ahantu ugeze ukavuga ati ibantu ubuzima bwo. Oya, icyo kintu ntabwo nigeze nyitekereza, ntabwo nigeze nyitekereza pe. Gusa nasabye Imana kwihangana, ndavuga ibyo ari byo byose azageraho ngaho, avuga ati ibintu ndimo. Kuko we yagenderaga no ku gitsure cya mukecuru cya mama we, akamubwira ati ingeso zawe turazizi ariko tuzi. Urumva bibayeho ngaho, ngiye kumva numva ngo baramuroze, ngo sinzi ngo mu kazi ngo abantu batamushaka. Ndamubwira se wowe warize, niba warize umuntu akakwereka kakwanga naga aguciye amaboko. Wowe muhunge ujye gukora exam ahandi utsinde, cyangwa ndamubwira muzi urazwi nago wabura akazi aho kugira ngo uhangane n'umuntu cyangwa umucira urubanza uvuga ko bakuroze. Nago ari byo bamuruzi iki? Nago mbizi pe. Gusa arambwiraga abanduze sinzi iki. Ubwo akajyanjye ngo ajye kwivuza Uganda nibyo by'abakobwa, nyuma yaje akajya anyereka ngo bamuvuye sinzi iki. Umunsi byari mwene mwaratangiye gushwana bya nyabyo cyangwa cyane akankorera ibintu bibi bitabaho, nago mbisubiramo mwarabibonye. Birashoboka turi no kugenda tubava kugira tuze no kugera kuri bya bindi. Bimwe mu bihe by'ububabare wibuka waba waragiranye n'uyu mugabo wawe byaje no gutuma utekereza ko mu by'ukuri urugo rutangiye kukubera gereza ni nk'ibihe, ku buryo mbere y'uko wenda dusimbira no ku yindi topic muri ubwo buzima nyine bwo kubana n'umugabo, bimwe mu bihe by'ububabare utajya wibagirwa wanyuranyemo n'umugabo. Usibye ko wenda ubu ngubu umuntu aba agenda, reka nkubwire igikomere ntabwo gikira. Ariko iyo ubivuze ubiganirije abantu, ahubwo ubona bari bafite ibibazo bikurenze, ukavuga uti ngewe ahubwo nari nkomeye, nari ndi umuntu muzima. Muzungu yankoreraga ibintu bibi rimwe na rimwe nkavuga isi n'umusazi. Ndibuka igihe kimwe ku mukobwa nararwaye, nari ndi mu cyumba ndwaye meze nabi byinda ngire ngo yenda sinzi, ariko akaba yazindutse agenda. Ngiye kubona mbanye azana ibintu by'ibiti by'ibinya ibishaka ibinyarwanda, nkavuga imiti niba ari ibinyarwanda se imiti ya kinyarwanda. Yego, arambwira ngo barakuzinze. Ndavuga ariko n'indu nzinga, nta muntu mfatanyije nawe isambu, na sinjya mva hano. Kuki ibintu by'amarozi byagiye bikakujya mu mutwe? Ndavuga nabyo abinywesha ku ngufu ndabinywa, uyu nago uba ufite umuntu utakira. Urumva jyewe no kubw'umwana uriya mukuru nibwo nari kuba narasubiye mu rugo. Akunywesha ibintu ku gahato, urumva n'ubusanzwe ntiwemera imiti ya kinyarwanda, uratwite utwite umwana, akunywesha imiti mu by'ukuri utemera kurwaye na? Ntago nabyemeraga. Sinzi, buri muntu wese aba afite imyemerere ye. Ariko yakundaga kuvuga ibintu by'amarozi, nkamubwira rero ibyo bintu
nago mba nshaka kubyumva hano mu rugo wowe ugenda ubivugiraho babiguhereye nago mba nshaka kubyumva hano mu rugo nuko arabinywesha ndarwara mera nabi ndarwara ndibuka nagiye kwa muganga indi ifite amezi atatu ndavuye indi ifite amezi umunani bameze amezi atanu kwa muganga ariko yarakikugeraho nk'umugore cyangwa nago byari birebire kazo byari birebire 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 bibabaje ubwo njya kwa muganga banjyanye muri ambulance nago numvaga bahari yarahari urumva ni yubabarana nubwo ba yaza ataza nta kintu biba bikubwiye batangira kunshomeka amasonde kugira ngo bajye batera imiti bateraga imiti mu maserumu kugira ngo bisohoke kuko umwana yaje no kuvukana ikibazo avukana ijisho ritameze neza akububa naramuvuje ameze neza ryahoragaririra kubera imiti aza no kuvuka afatanye mu mazuru kubera imiti iyo ngiyo kubera bimwe wanywe yego ndarwara kwa muganga bagezaho ndibuka ari umuganga w'umuzungu wankurikiranaga araduhamagara aravuga ati rero aho kugira ngo bazaguteruremo umwana hano kwa muganga nawe byabahenda ibyiza nuko wagenda mu rugo ukagwa mu rugo umwana bakamuguteruramo ubundi urumva mbanza aba ari nka serivisi yo kwa muganga uba wa umwana aba yapfuye bakakuzana utanumva sapaze imana ingirira imbabazi ndagendana n'ikinini bamfunyikiye nta cyizere cyo kubaho nari mfite urumva ndagenda mu rugo nkajya nsenga mbona ndakize ariko mu by'ukuri nta mbaraga naki ukabana n'ibyo bikomere warabibonye kwa Roza nago nshaka kubisubiramo kugira ntibabarize umutima ukomere cyane no urumva warabibonye umugabo akamuhotera arambwira impamvu abikora mama we ngo arankunda ngo muzana mama we akanyurira ko abo tuvindimwe bashatse kumufungisha kandi mu by'ukuri nabyitambikagamo kugira ngo abo batamufunga urumva yuri umwana uba wumva umugabo ari uwo nta kintu na kimwe ubuzi urumva uba wumva umugabo wawe ari uwo uba wumva ibindi bitakureba ibyo akora atabikora neza gusa uba wumva ari uwo nyine urumva nkumva natandukana nawe nkumva byagiye ariko ibyo byose byambagaho nta muntu wo mu rugo wari ubizi usibye sister wanjye umwe na mukamarume umwe bo navugaga mu kiganiro cyashize nibo babaga babizi kuko ndibuka ko kiganiro cya Rose mukamarume yarambwiye na ba sister ngo ati ibintu byose wabisimbutse nta kintu wavuze pe ubwo rero kugira ngo utabibabwiraga abandi bo mu rugo ni hahandi nakubwiye hari igihe uba wabuze umuntu ubwira ubu uri umuntu ubwira urumva ba sister banjye bari n'abana ariko wa wundi w'inshuti yanjye cyane nta kintu na kimwe yabaga atazi noneho mama yajyaga abwira ati ko umwana wanjye afite ikibazo buriya umubyeyi abyumva cyane ko umwana afite ikibazo umusista akabihisha ati nta kibazo ati genda bizi umwana wanjye afite ikibazo rero kugira ngo mfate icyemezo njye mu rugo muhunge ahubwo tutaragera kubera iki urumva umugabo murabana umaze kumubyarira abana babiri byaje kugeraho kubera iki yafatiwe umwanzuro wo kugufata ku ngufu no kuguhohotera rimwe na rimwe nakuziritse ku ntebe kandi mu by'ukuri waramubyariye abana byaje gute ibyo ngibyo byo nanjye kugeza ubu sinzi impamvu yabikoraga nago nyizi nago nzi impamvu yabikoraga niba ari byo babaga bamutegetse iyo wabwagiye nago mbizi gusa ryambwiraga ko azanyica buhoro kugira ngo ambabaze ibyo ni ibintu yakoraga inshuro nyinshi cyangwa wenda yabikozeho inshuro nkeya byo kugufata ku iyo umuntu aguhohotera se abikora rimwe
nagabikora rimwe burya rega go buriya reka nkugire pazo buriya namagambo amagambo mabi umuntu abaguhohotera kukubwira ijambo ribi ribabaza umutima wawe buriya ijambo ribi rimeze nk'icyaha icyaha niyo bakubabarira ugasohoka muri gereza ariko uncaho kavuga nkaye kansi muziko ari baramufungiye gukuramo inda nago gisibika ni jambo ribi niyo mwasaba n'imbabazi ariko rya jambo nago ryibagirwa amagambo mabi nagari meza nagari meza icyo gihe agufata ku ngufu yarakomezaga akarara mu rugo nk'umugabo wawe cyangwa iyo maraga kugufata ku ngufu itagagenda wenda akajya kwirarana ko nose ko nundi yantegekaga icyo yakoraga n'icyo narebaga nabindi yagenda atagenda naramubazaga maze kumenya byose naramubase waraye ngo nago binde nago yansubizaga ngo nago bindeba ni umuntu uceceka iyo yakomezaga kumubaza ibintu cyane yaragendaga nese nyuma yo gufata ingufu ahubwo ugifite mu mutima wo kumubaza mu by'ukuri ngo ubu yaryamanye n'uwuhe mugore ngo byagenze gute oya usibye kujya mu nzu ukaririra imana ukavuga uti ubwo yenda nande kuyenda amahoro ni sawa urumva hari ibintu ntajya nibagirwa ako imana imbabarire ihangane kansi ihansine ihangane cyane vrema ndibuka mfata ku ngufu bwa mbere bwa nyuma kugira ngo abiparike umwana wanjye w'umuhungu mumbabarire ihangane ntayiki nawe umwana wanjye w'umuhungu muzungu yari umugome cyane yari umugome nawe arabizi ko yari umugome nta nubwo yasigaga anzitu ya tristi ego nariyaranjaga ariko ndibuka bwa nyuma ndeka kuzirikwa ku ntebe yakingiranaga umwana wanjye w'umuhungu simbize ndasina kenda kangwarire urabiza abahungu na ba nyina ngira umwana uzi ubwenge cyane yaciye mu muryango wo kuri saro umwana ntago nzi niba yaruriye piro niba yaruriye kakanuza bazana n'igitanda ntago mbizi sinigeze nanita kureba ukuntu byagenze karuriye ngira ngo karafungura araza ahantu yari yarashyize iyo ntebe byari mu cyumba nicyo yamuhoteraragamo akamenaho amazi cyari ikindi cyumba yari yarashyizeho cyari ikindi cyumba intebe imeze gute ako kazi intebe zimera gute mbabarira urumva karaje kankubise amaso gasubirayo kirukanka ese kabona mama w'akazi abahungu numbaze ngo yakuyehe umushyo icyuma numbaze ngo yabikuyehe kuko cyaranamukebye arimo kunzitura narwanye ko azitura ukuboko kumwe kugira ngo mufashe n'amaguru yabaga yayaziritse umugabo wawe mwashaka yego urumva uko ni ugushaka si ukuboko mwabyaranye ngo urumva karangije ntabwo yahise azana icyuma yazanye niba ari itahuro niba ari ishuka karabanza karanyoroza nibwo yagiye azana icyuma numbaze ngo niba ari imana ntago mbizi ariko nkeka kariyo sinshidikanya nayo katariyo karaza karwana no gukuraho hamwe kugira ngo atiriste mufashe ahandi ubwo ndangije ndagenda ndambara kakajya kamfata gutya ariko nkajijisha kugira ngo atabibona ariko abana baratangaje ndambara ndibuka rimwe yarambwiye ku myaka y'itatu arambwira ngo papa we ngo ampure iki ngo urabimisha ariko ndabibona ndamubwira nacyo
tuba turimo gukina ngo yee ndamubwira tuba turimo gukina birangije rero kugira ngo mfate icyemezo njye mu rugo yarantashye anta bamubwiye ngo kubera ibyo ngo yajyaga kwivuza ngo byari byaranze noneho haza umuntu amurangira mu bantu bitwa ngo abarungi abarangi ajyayo ariko akajyaza ariko naho twabaga twagiye kuhimuka ambwira ngo ngiye gukora dusange twegere Corance kaburimbo murambabarira urumva twegere kaburimbo kugira ngo mbashe gukora kumbi hari umwana yateye inda bimaze gusakara je wari marabimungisha ngo nabyumve bazo umuntu kuzana abakobwa mu rugo kagira ngo nabana yigisha kandi ari abagore be wowe utabizi ukavuga ati nabana yigisha kumbi ari abarongora ari abaryamana nabo njye no kugeza n'ubu ngo ikintu kimbabaza jyewe yenda narangije urwanjye n'abo bana ndabafite ubu nago twahura ngo anyangize cyangwa n'undi anyangize ariko icyonzi cyo yangije abana benshi benshi cyane kandi barahari urumva kugira ngo rero nze gufata icyemezo utaragera ku cyemezo ni ubwo bushobozi bwo kwihanganira ibyo bintu byose waciyemo byatumaga ntusubira iwanyu ntunagisha inama n'abandi bantu bakuru kugira ngo mu by'ukuri bakugire inama washoboraga no kubireka wenda bitarageraho izo mbaraga bazikuraga kwihangana ntusubira iwanyu ntunagisha inama bakuru ngo ubwire abantu yuko uri guhoterwa mu rugo bari kuguhambira ku ntebe uri guhura n'ibigeragezo murakoze naratinyaga naratinyaga n'ubwana burimo kandi natinyaga na muzehe natinyaga muzehe natinyaga papa cyane hari utundi dukosa yagendaga nkorera ku mwana wa mbere ariko tutarakomera cyane ku buryo natomboka ngafata icyemezo oya ubundi ku mwana wa mbere nari kuba naragiye mu rugo ariko natinye muzehe kugira ngo rero mfate icyemezo cyo kujya mu rugo aho bamurangiye ngo ariho ajya kwivuza yaragiye kubita hafi amezi atandatu ariko akajya amamagara rimwe na rimwe akaza noneho baramubwira ngo se hagati ngo tukiraho ngo ko numva nubwo mwanyuraga mu bibazo cyane ko wagira ngo urukundo rwangiragaho rukabarura hari ntabwo wajya gutekereza mu by'ukuri ko wa mugani muzungu yabushobora kuba baramubwira ntabwo ibyo bintu nyambyemera ntabwo mfite uko mbyemera bashobora kukuroga erega kukuroga ntabwo bisobanuye ko nawe ujya mu marozi ushobora no gushaka umuntu usenga niba utabizi bakagusengera icyo kintu kikavaho kuko naranamubwiye kenshi gashoboka ndamubwira wajya ujya gusenga ko ibyo bintu byose bivaho kumubwira gusenga nko kujya hahandi hantu nyine nawe uzi ko udashaka kujyaho batagutumiye cyangwa ngo uce muri uwo muhanda runaka ari bucemo urumva waje gufata umwanzuro rero uti rero saswa avuga ati bya bintu bigeze ahantu ku rwego ntabasha kwihanganira aragutaye amezi atandatu yarashize agutaye mu nzu waje gufata umwanzuro wo kwitahira gute yaje kujya aho ngaho akajyaza bisanzwe kera kabaye baramubwira ngo impamvu adakira mbamuhangayikiye ariko mu by'ukuri yarangeze aha nuko naburaga umuntu mbibwira natinyaga kumubwira ko nzagenda yenda kugira ngo atanyice kuko yarambwiraga ngo uramutse uvuye hano ushobora kubivuga bakazafunga nahoraga ninya kumubwira ko nzagenda njye mu by'ukuri no gufata icyemezo cyo kujya mu rugo numvaga ubwo nzafata icyemezo cyo kujya hehe ahandi hantu ariko sinjye mu rugo ariko ndayicara ndatekereza ndavuga ariko se konya numva bavuga ngo ibyaye ikibazo kirigata kuki umubyeyi atakicara ahubwo akavuga ati oke hari abiranze rekaze mukarume musubize mu bana yenda ibintu byo ako twa tuntu mama badukuremo urumva
urumva ubwo baza kumubwira ngo impamvu adakira ngo mba muhangayikiye ngo jyewe nze ngo n'abana ariko agatinya kubimbwira kuko arabizi ku mwana nakica n'umuntu ariko ku bana banjye oya akajya atinya kubimbwira umunsi umwe nyine aza kubimbwira arambwira ati rero bambwiye nguze ngo kumukeka ngo n'abana atararangiza no kubivuga ndamubwira rero wambwiye ko ufite abana benshi hari nabo tuziranyeho nzi urabizi ko hari nabo bajyaga banzanira ngo n'abana bawe fata muri abo ngabo batware ariko jyore na Gerardi ntago bishoboka kubatwara ngo bigende bite sinzi yendaga kunyinjiza mu byo yari arimo ntago mbizi ariko igihe kimwe yakomeje kundembya kugira ngo mbereke ko ibintu byabo ntabirimo ndibuka nasize ndyamishije umuhungu meka umukobwa ntago nzi ahantu umutima wavuye wo kuvuga ngo nshyire bibiliya mu ibaga turagenda mfata moto turagenda nyigerayo ni ahantu udashobora kwinjira n'inkweto muzisiga hanze kandi muba mwicaye nyine ku misambi mikeka ndagenda ariko niba hari harimo agafomo sinibuka ndagenda arangije barambwira ngo nururutse umwana wanjye nyine ndaseka ngo nasuzuguye ngo abakurambere ibintu nk'ibyo ndabwira ibyo ni ibikize murimo kumbwira ngo kuramo umwana ngo wicare hasi ngo ntago byemewe ngo kwicara ku ntebe ndavuga ntago nkuramo umwana wanjye inshuti yanjye bakomeza kuvuga sinzi ibiki babwira ngo umugore wawe yadusuzuguye sinzi ukuntu ijwi ryahambwiye ngo kuramo bibiliya bakiyibona sinamenye ngo baciyehe na se w'abana arimo sinamenye ngo baciyehe ndongera kuko n'inkweto narazinjiranye ntago nazikuyemo navuze hatagira umuntu unkoraho hatagira n'umuntu ugira ibyo akora ibyo se wabinyuragamo mu rugo batazi ibyo uri guca ibintu situwasiyo zose naciyemo mu rugo nta muntu wari ubizi nararaga ndira nkara umva ubuzima bwanjye bwari amarira gusa mba mfashe moto ariko umumotari wanzanye ndamuhamagara ndamubwira ninkubipa uhituze araza aramfata nibwo ngire ngo ibintu byaje kumera nabi bamuhaye ngire ngo ibigumayo simbizi kuko sinongeye kumubona ego kuva ubwo aburira aho ngaho bari kumwe n'abantu uzanye bibiliya abantu bakabura wamuburiye muri abo ntago nongeye kumubona nafashe icyemezo njya mu rugo ko kwa kundi urumva ntago nari nabikagaho udufaranga ngira gute ariko ubwo twimukiraho ahunze wa undi yateye inda twagiye no kuri banki gufata amafaranga inguzanyo cyangwa yanyu inguzanyo niba twarafashe miliyoni ebyiri niba ari imwe n'igice ako ni hagati aho ubwo twe dufiteho n'ayandi dufite na moto iduha amafaranga ntago nzi ngo yaciye narebye moto ndavuga ubwo moto yagiye asanzwe ayitwara aragaruka njya kuryama ndavuze uyu muntu muhamagaye numva telefone niriho ndebyeho amafaranga ari mbona yagiye ndavuga mana y'isi n'ijoro noneho uyu niba yasaze simbizi umuntu wa mbere nahamagaye sister wanjye yari yaragowe kandi n'umwana kuri njye yari umwana kuri njye cyane ariko n'umwana ufite ibitekerezo bizima mba ndamubwira noneho uzi ibintu umuzungu ankoze ndamubwira ibi niba aranga kansi wafashe inzira ugataha ndamubwira ninya papa ati se ubu ibyo muzungu yagukoreye urumva byaba ari bishya kubyumva mu matwi yawe ngwino nazajya avuga ujye umwihora ndavuga ntago naza kwa papa sinshobora ubwo rero kujya mfata icyemezo ubwo n'amafaranga nari mfite urumva umugabo ni akenshi ni wowe ugize urugo urumva burya umugore niyo yaba akorera miliyoni eshatu amafaranga y'umugabo araryoha mubana arakubashendeshaga amafaranga
kandi nawe afite akazi ariko bamwumva nyine umugabo agomba kuguha amafaranga urumva nuko ndangije umukecuru mu rugo ndabibatekerereza mama witwa kari mabukwe kuko nagabikunda biramubabaza iyo mvuze ngo ni mabukwe kuko azi ko neza umwana we yamemukiye twe tubiziranye ndi umwana we akaba mama nuko ndangije ndabimutekerereza amafaranga arashira nangira kuba ari we unyohereza amafaranga yo kwishyura inzu hakurumva inzu z'icyo gihe nta nubwo ziba zinahenze ariko ubu mushyize mu kaga ariko hakaba hari undi mwana niba ari uwo murumuna we kwa se wabo mama aramuhamagara w'umusore arambwira ajya mfasha kuko ndibuka ko yigeze no kuza kundeba arambwira se feyi watashye ubu buzima urabona uzabuvamo ndamubwira ngiye ntinya mu rugo ati ko byagenda uko ariko kose ni iwanyu fata icyemezo ugende umugabo ndamubura burundu ubwo ibyo byose yabikoze none hari akandi gashya yigeze kunkorera nari ndi mu masuku mu nzu reka yaraniteraga se ntibari yaraniteraga akaba yashakisha ikinenda nkagwa nko muri dushe ndibuka igihe kimwe nari ndi mu masuku nago nzi igihe yatwariye buto nago nzi ngo yayitwaye ryari noneho nkora isuku ndasasa negura muri saro ko sinzi ukuntu umutima wambwiye ngo nkureho irido nyirikuraho gutya asuka buto ifata irido amavuta buto ahiye yarambwira ashakaga kunyangiza isura ndaseka yarambwira ngo nkorera ibintu byose ngo ariko nta kintu gihinduka nahoraga mureba nkaseka mu mutima nkasenga imana nkagira guti urumva nabaga ndi mu gihirahiro nkavuga se imana izantabara ryari ese bizagenda guti nkavuga ariko ibyo ari byo byose ngomba kwizera ko ibintu bigomba kugenda neza hagati ubwo se mbere yuko umugabo umubura wowe ku makuru wumvise n'ibyo yakwibwiraga yakubwiye ko byibuze yateye inda abagore bangahe ibyo yari afite nk'abana bangahe muzungu rero muzungu ni umunyamabara ni umunyamabi nawe arabizi uriya umuntu waguhemukiye ntagashobora ngo aze abikubwire ariko ahari umutima umumucira urubanza kuko yigeze kubwira abantu kuko agiye yarambwiye ngo arabizi neza ko imana itamubabarira aza kubwira undi muntu aramubwira ngo ntago azi ko satani izamwemera kuko urumva niyo umuntu ageze nawe ubwe yarabimbwiraga ati nakoze ibintu bitabaho ariko nkavuga gasita ndi kumwe nawe ibindi ntago bindeba urumva arangije kuko sitori ze yambwiraga sitori ariko maze kugirirwa ibyo nibwo nasubije ubwenge inyuma ndavuga uyu muntu ashobora kuba ari ikivume cyangwa afite undi mwuka mubi umugendaho kuko no kuvaho mu baturanyi mu gihugu cy'abaturanyi nk'uko ababyeyi bacu bose batashye nago we yaje atashye yaje ahunze yateye umwana w'umukobwa inda kandi aho ngaho no kukwica yakwica kumuterera umwana inda no kukwica yakwica yaje ahunga urumva ni ibintu byamwokamye ni ibintu biri mu maraso ye ni ibintu yiberamo wa mugani ko numva byari byarabaye too much ntabwo batekereje kuko wa mugani ari imyuka mibi imwiberamo oya ni imyuka mibi waba ari umudayimoni mubi icya mbere ni ugusenga imana yonyine akaba ari kugirira ubuntu urumva kuko ari umugabo yajyaga mu barozi kweri kuko ndibuka mungisha ambwira ngo ngiye gukora yari yateye umwana w'umukobwa inda amaze kumutera inda nibwo yamungishije inda ifite hafi amezi arindwi icyo gihe nibwo tigo zari zikiza nkajya mvuga ariko inimero ihamagara uyu mugabo ni nimero nyabaki ndayifata nyifashe
nishira akubwo inama kabari sister wayingira ati wowe numuhamagaza iyo telefone ahubwo wowe yifate uze kuyima ati kubera akahinda ufite umubabaro umushobora gutukana arambira ati wowe yifate uze kuyima ndayifata ndayimuha sister arazinyinira byose ajya kumupimisha ariko amupimisha arambira duhurire yego kunyikubita umwana amaso inda yayiciragaho ariko ubwo kandi hari umunyeshuri we yigisha nawe ibaza umurezi aho kugira ngo wigishe abana uri muri abangizi urumva ndangije ndamureba aradutekerereza byose noneho ngo nyina yajyaga ajya kumubaza ko yumva hanze abantu bamubwira ko umwana we atwite iyo kuko mu kiganiro cyanjye wumvishije ko nta hantu umuntu yambwiraga ibyinshi pe nyiri bwite yarabinyibwiriraga pe urumva nonese ko nabaga ntanavuye no mu rugo nari umuntu wo mu rugo pe urumva turagiye arambwira ngo yaramuzingishije indira kura ariko nago ikura ngo yibone ariko yubibona we gutyo urabibona ko afite inda noneho mama we ngo yamufata mutwaye mu cyumba mubaze ko bite ko numva amagambo hanze agahita byibagirwa akamubaza ibindi mama kite byibaza ego umugabo arambwira ngo yari yaragiye kuzingisha nyina kugira ngo atazajya agira ikintu amubaze aso umugabo we wumvaga ari umugabo usanzwe nese paje urumva asanzwe none n'ubyega wemera gufite umugabo koko nyamugabo cyangwa yari dayimoni nibaniraga n'igikoko ahubwo nkabana n'Imana koko urumva yenda ari no kuzanyica ariko nabanye n'ukuboko kw'Imana irandinda urumva inyiza muzungu none si ugiranije umwumva yarateye nk'abantu ndabangaye mu byukuri nawe arabazi ni benshi ahubwo nuko yenda njye nabaje kwirwanaho cyangwa yenda Imana ikanamfasha ariko uriya mugabo ashaka kuba afite abana benshi twari turimo kubiteramo urwenya n'abana bo mu rugo hari umuntu w'umuhanzi njya numva hanze hano hakurya ngo afite abana 47 mu baturanyi ariko we ngo yemera batatu ahubwo njyewe Imana irankunda kuko nta n'umwe abo bose yemera abo babiri nubwo adafite icyo abamariye ariko arabizi ko na famiye ye iza abo ngabo ariko n'abandi barahari ariko yemera abo njye ngo n'Imana ikora ibitanga yemera abo mwabyaranye bonyine oya arabandi arabemera ahubwo akwepa abakobwa niba ateye inda ahita yimuka akajya mu kandi karere turashize aka kantu nashyizeho si sawa urumva kuva icyo gihe yaburirwa irengero utwaye weguye bibiliya mwongiye guhura nyuma yaho kugeza uyu munsi muzungu n'impamvu abakobwa bamukunda n'umuntu wiyobereka n'umuntu wiyobereka uzareba abahungu be mutareta abakobwa abakobwa dukunda njye ntago niyobereka ukuri ndakukubwira ukakumva utakumva go ahead urumva burya uzabwiza umuntu ukuri kwawe kuko warabibonye ukuri sinzi impamvu kubabaza abantu ubu nje nkakubwiza ukuri wababara ariko nkubeshye wabyumva kurushaho urumva muzungu rero naje kumubura maze kumubura na mama ndamubwira mama naguzahora muri ibi naguzafata ubuzima ubayemo wishakira udufaranga ngo ufate n'umuzigo wanjye arambwira ati uri umwana wanjye nabo n'abana banjye umwana wanjye niwe wakugize uko mama yahoraga mu Rwanda kubera amahane ye mama gahora mu Rwanda mama uzi umukecuru kumubwira uyu munsi ikintu cyabaye ejo saa cyenda akaba kugezeho avuye Jinja ni kure cyane ariko akaba kugezeho urumva njyewe ni nk'Imana nigiriye umukecuru arankunda turahuza akirirwa hana aramubwira ati si ubukoko iyo ubona uno mwana w'umukobwa aramuteye inda ari umwana ibye bikaba bitarakemuka nuba gushakisha ngo erega nawe yagufungisha
nawe azi ubwenge ibintu umukorera ababizi urumva nza kumubura ndamubwira mamfashe icyemezo ngiye mu rugo birababaza iyo foto irababaza nago njya nibagirwa ibintu byambayeho hari nubwo ugera ukavuga uti imana basi mfasha hari kigira ikindi kintu kinjya mu mutwe urumva fata icyemezo ikintu nafashe nafashe abana banjye nibyo twari twambaye ibindi byari mu nzu ntago byandebaga njya muri gare ndatega njya mu rugo byabereye mu rugo ngiye ngo mwarabibonye nago mbisubiramo nago tubikontaho cyane nibiriya nago byagenze neza nago byagenze neza ahubwo nahise nifuza gusubira iyo mvuye nago byagenze neza gusa niba ari Imana yanciriye inzira nago mbizi kuko iyo saga yose yaberaga mu rugo nibwo Imana yanciriye inzira abana banjye babona uko bagenda uko biga birababaza umwana kumukura ku ibere sinambara si uburwayi nupfuye bakagutandukanya n'abana bawe birababaza sinzi niba urimo kubyumva nago numva niba urimo kubyumva neza umwana wawe burya nureba ubu ngubu wowe uracyari umwana ku mubyeyi wawe uko waba ungana uko ariko kose ubu uri umwana ku mubyeyi wawe umunsi umwe ndeba ku mwana w'umuhungu abantu bakunda kumbaza kubera iki mvuga ku muhungu umukobwa araceceka cyane suka atavuga ariko araceceka ariko murabizi ko abana b'abahungu baba bari sharp cyane kurusha abakobwa umuhungu igihe kimwe aza kubaza sekuru ari we data umbyara aramubaza ati ariko nyine babyeyi tubita tata namubwira se ta kubera iki mami ahora ababaye umwana w'uruhinja kukuba icyo gihe nge ngo yari afite n'umwaka n'igice namubwira kubera iki mama mumugira gutya aho yari ari ni gutya naha nari ni gutya kandi hano nzi ko ari kwa kaka nzi ko ari kwa sogokuru barumuna banjye numva bari baraturitse bararize nkajya nirirwa mbabaye nkajya nirirwa mu bintu ntekereza barumuna bararira nawe ukarira nanjye nkarira ariko jyewe no kuva na kera morana kwizera mu mutima wanjye mba nzi neza ko mu gihe nyifite umwuka mba nzi ko Imana iri buhinduri ego mwizera nkavuga ndababaye ariko nzi neza ko Imana igihe kimwe nzishima kazo nta muntu ubaha ababaye forever ugeze igihe Imana ikakunezeza ukibagirwa ibintu byose byakubayeho urumva kugeza kuri ubuse amakuru ya uwo mwabyaranye nenge uvuga ngo umugabo wawe uwo mwabyaranye uba amakuru ye nayahe narageraho ariko yenda ndakeka abana ibintu biganiro ndakeka batazabibona n'iby'amahire ko bavuga ikinyarwanda yenda turi kumwe cyangwa yenda bagiye kwa nyirakuru wabo fite umwana azo niyo ngenda niyo naba ndi mu nzozi niyo naba ndi mu sinzi n'umukobwa ndamuko kuko turasa fotokopi fotokopi urumva ngira umwana ibitekerezo afite ntago bingana n'imyaka ye kugira ngo dukomezeho gatoya nagiye kubasura arambaza arambwira yambajije ibibazo bibiri arambwira akunda kunyita kansime cyangwa mami akunda kunyita kansime cyane ko yarambaje kansime bisobanuye iki ndabimubwira arambwira ngo akunda kurivuga yatanyise kansime anyita mami ariko akenshi anyita kansime yambwira ati ujye umbaba biranshimisha igihe kimwe arambaza arambwira se mami ngiye kukubaza ikibazo nta nubwo twari muri bwo twari twagiye aho tuna nyirakuru wabo yarambwira ati n'umwana arabaza ati kandi no ku ishuri nuko biba bimeze arambaza se mami uzashaka undi mu ako ni kumushaka mu buhe buryo ngo umugabo n'umugore ndamubwira kubera iki ngo nsubiza ndakubwira impamvu
ndamubwira ntago mbizi na gisubizo mfite ngo ehe ndamugana kuki umbajije arambwira ati reka nkubwire mami umuntu uzashaka ni wumva ko wicaye ugiye gushaka at least twebwe azatwange ariko wowe gukundi umwana kubaza amagambo ndamubwira se kubera iki ngo warababaye kandi ndabizirikana ndabizi n'ubu ndabyibuka arambwira ati undi mu anku uzashaka twebwe azatwange turabimwemereye ndamubwira rero abanze nanjye nago yaba kinkunja ngomba gushaka nimfata icyemezo nkavuga ndashaka niba udakunda abana banjye nago n'ubundi kansimo bumukunda sibyo arambwira ati basi twebwe yenda n'Imana izadufasha tuzatwararangije kwiga wowe azagukunda uko twebwe tubyifuza twe tujye tuza tugusure tugende ari ku mugabo agushimisha gutera agahinda n'amarira amagambo nk'ayo y'abana bawe ebi urumva birambabaza umwana kukwifuriza ikintu cyiza hari n'igihe uvuga utenda yaranabyibagiwe umwana umuhungu aratangaje ubwo ibyo birarangiye ndamubwira nzasenga nindamuka mfashe icyemezo cyo gushaka nzashishoza ndamubwira naga Imana itanga ijana ku ijana itanze ijana ku ijana twayibagirwa twayivaho ariko itanga bya bindi wifuza bya bindi wifuza bibyari bindi wifuza naga Imana izama marayika ngo indongore ariko iguha umuntu uri munsi ya marayika urumva hate atusobanuriye neza igihe kimwe nabwo icyo gihe na nubwo bari mu kiruhuko nabasanze ku ishuri urumva abana babiga mu kigo cy'imfubyi biba bitangaje birabababaza aza kumbwira kuko yaje no kubibwira nyirakuru ako ibyo nyirakuru yambwiye nago ndi bibivuge ari yabimbwiye ku muhungu wara nta kintu ndi bubivugeho birababaje cyane ego birababaje umubyeyi kuvuga umwana kandi avuga ibintu biri byo magambo akomeye biba bibabaje umuhungu nabwo igihe kimwe arambwira kansi na kuntu twashaka irindi jambo ranabe data nabuse umwana afite iki urumva nago ugomba kumubwira nabi nago ugomba kumukanga arambwira ati mami ndashaka tuzajye tugerageza buryo ki utaza nago nshaka kuzajya uvuga ngo wa mugabo twabyaranye kuko naga ari data nakundi kuntu wajya uvuga ukuntu twavutse yenda twaravutse arapfa cyangwa narindi jambo twakoresha hamwe na wundi muntu wabaza irindi jambo twajya dukoresha nukajya uvuga ngo wa mugabo twabyaranye bo bazi ko nase bagira ariko nta ruhare nabigizemo kubibabwira bazi ko nase bagira kuko hari ahantu bigeze kubi hari umuntu wigeze kubibabaza nyirakuru biramubabaza bamubaze no kumwirukana ku kazi ariko bamusabira imbabazi ko atazongera nago biba byemewe kubaza umwana iso ari he nyoko ari he nago byemewe iyo babimenye barakwirukana babasaba imbabazi bamusabira imbabazi agaruka mu kazi yarababwiye ati dufite mama na data tuzi na nubwo tuzi niba arigeze kubaho nawe uhari urumva umwana kukubwira gutyo wumva hari ukuntu ikintu kiri hano cyanze gusohoka cyanze kumanuka ukumva agahinda ariko ngo ntabwo ari byiza kwereka umwana amarira uri karuma bambwira nkoraho amumuriza urumva none se hagati aho ngaho wa mugani ujya utekereza urumva ubwo buribwe bwose wanyuzemo ujya utekereza kuba washaka undi mugabo rero icyo kintu icyo kibazo kirakomeye icyo kibazo kiroroshye
icyo kibazo kirakomeye ariko ni ikibazo cyoroshye uracyari muto nubwo wabyaye n'ubundi ukiri muto still uracyari muto uracyafite ikindi gihe kinini cyane cyo kubaho kandi wishimye kandi umugabo nanone iyo yakobereye mwiza ni igice kimwe cyagufasha kuba wishimye ujye ubitekereza murakoze ndagisubiza habiri cyangwa hatatu cyangwa hamwe urabona n'urugero ufite umukopine wahibibikanye ndakwisabukuru ye cyangwa se wateganyije kumuha kado atari no kwisabukuru ese kuki mutanga undi amakado kwisabukuru kuki udashobora kwikoruka avuga uti uyu munsi reka mutungura ari mu rugo umuzanira ururabyo cyangwa amuzanira kandi kantu ukuntu ngiye gutanga uru rugero urabona ukuntu uba wishimiye sheri wawe ukavuga uti ngiye kumukoreshereza ururabyo ndumushyire nanjye nandikiye imana iyo ni kado imana izampa ego nandikiye imana iyo ni imana niyo izabikora mu gihe itaransubiza ari nta kintu nabivugaho ariko njya numva ni junior yavuze ngo ari igihe ubona ubwaka kubageza abakopina akakwibageza aba ex bawe ngo nabane ngakabaforomata bose ariko nigeze kubona uvuga ko uwagusubiza inyuma mu buzima wabayemo atiriste wabyara ariko ntushobora kumugaba uba wumva iyo imana iguhaye iyo gift wayakira neza oya ahubwo hariya wabyumvise nabi nari ndimo kubwira abakobwa naravuze njyewe nkiri umukobwa ubu ntarabyara ibyo tubona ni byinshi sheri ni byinshi pe ubu ngubu yaba nkiri umukobwa ntago nashaka umugabo nabyara umwana nkarera umwana wanjye nkaba mu buzima bwanjye ariko bwubaha imana apana kwiyandarika ego ukamubyarana nande n'umuntu ubwo mukunda nawe mwamara kubyarana ukamubwira yuko aferi umwana ufitanye ariyo ubwo icyo gihe ukuntu byagenda namubwira arega hari abantu babashaka abana nibahari se hari abantu babashaka abana icyo gihe bigenze gutyo uwo naba nshaka kantera inda nabireka hari itegeko ribihana nategeko ribihana kubera utabyaye kubera utashatse nategeko ribihana uzarebe abakobwa babyaye cyangwa umuhungu ufite umwana kujya gushaka kwe biba bimeze nk'uko wafata miliyoni ukayima ngo njye muri business ariko ibyara ayandi mafaranga icyo gihe miliyoni urayifata wamara kuyifata ukavuga uti ngomba kuyingukiramo ikindi kintu ujya muri business uzi ikintu ugiyemo icyo gihe rero ntabwo uba uteganya no guhomba urumva ukoresha uko ushoboye kose iyo miliyoni nihomba ahubwo ikazana ayandi rero gushaka k'umukobwa wabyaye ariko nabwo uzi ubwenge kuko hari abakobwa babyara n'ubundi agasubira muri bya bindi ibyo yaciyemo ntibimwigishe ibyo bisaba ubwenge si ibyo bisaba ubwenge ugushaka umugabo icyo gihe nyine uba wumva ko ugiye kubaka nta bindi biri hanze nta bindi biri imbere nta bindi biri inyuma ni ukubaka mukazamuka mukabyara mugatera imbere yego ese ubungubu muri ino minsi iyo abantu bakubonye nka gutya uri umumama mwiza uracyari muto iyo yagize uko aporocinga mu buryo bw'imikundire igisubizo kiba ikihe oke barahari baranatereta ariko njyewe ikintu cya mbere si uko umuhungu ampushinga cyangwa umugabo ampushinga ndagukunda sinzi ibiki mfite ibibazo nkubaza ariko ntabwo mbikubaza ako kanya erega reka nkubwire uko umuntu mugenda muvugana ibiganiro muganira we bimusohoka mu kanwa akenshi ndeba amagambo agusohoka mu kanwa ko ariyo twakubakiraho urukundo cyangwa ikindi kintu runaka sibyo njye mfite ibyo nkubaza byakunanira ukagenda ego nyuma yaho se ubungubu barahari utegereje kubaza ibyo bibazo cyangwa wamaze kumubaza bya oya nawe hari pazo nawe hari ubu ubona hari uba wumva ubwo buzima wabayemo bushaririye bukomeye cyane hari uhura n'ibibazo nk'ibyo rimwe na rimwe akahita ahura niyo
akajya mu busambanyi akagira gute akiyandarika kugira ngo atunga abana we niki cyagufashe cyatumye mu byukuru utajya muri ibyo bintu bindi ubusambanyi gushaka amafaranga munzozi sasa nago nzongera kuzano hari abantu benshi murakoze reka nkubwire jyewe nari mfite n'uburenganzira bwo kujya muri ibyo nari no kubijyamo n'Imana nibimanire nari kubijyamo nitwaje abana ibishuko byari bihari byinshi pe ariko nushaka kuzaburare nushaka kuzabwirirwe nushaka umwana bazamwirukane ku ishuri ariko uzi umuntu kugura umubiri wawe nk'ujya muri supermarket ukagura umugati sibira sinya numva bavuga ngo babikora ngo mwishimye mwembi nange nako mbizi apa zubizi nuka akantu ubunazana n'ambizi ako kantu ubushyizemo niko kari mwana urumva nari mfite ishingiro ryo kujya mu bagabo ryo kujya gushaka amafaranga baranayazanaga n'ibindi bintu birenze barabizanaga ariko njyewe namye niyubaha namye nanga ko hari umuntu wansuzugura yitwaje ibyo atunze biriya n'iby'isi nta muntu bitwara rusororo kuko nabonye niyo upfuye ishuka waryamaga wose iyo bagushyingura bagura indi nshya biriya rero uko Imana yabiguhaye nanjye yabima nahaye umugabo umubiri wanjye ngo awukinireho awugire igikinisho kandi nzi neza ko Imana yandemye inkunze rero njyewe mba mbabaje Imana nago mba mbabaje jyewe ngo niba mba mbabaje Imana mba nyimwaje ibibabaye iyo nayo ibibibona ko hari ibyo nkeneye igomba rero kubima urumva nari mfite ishingiro pe ishingiro kuko hari abantu benshi jyewe abana b'abakobwa bajya mu buraya niyo namucaho nago namuseka wese ayobewe kari bibi nagayobewe kari bibi aranabizi ijana ku ijana ariko hari impamvu ajyayo nse ubusara umwana w'umukobwa wakura mu kabara kubaka ariko wabandi birirwa bakingiranye mu bipangu akakunanira yagiye hariya kubera ubuzima ndimo ndatekereza ko umuntu atagomba kujya mu burayi kubera ko abikeneye ushobora no gufata umugabo mukajyana umukinezeza ariko utagombye kumuha umubiri wawe ngo aguhe amafaranga njye na supermarket nunze njya muri supermarket nkagura umugati sibyo cyangwa agura n'ikindi kintu so ugomba kwihangana ugatakambira Imana ukayisenga ariko utagiye muri ibyo bintu nabonye abana b'abakobwa benshi akabyara umwana wa mbere uwa kabiri uwa gatatu bose batandukanyije basi kandi agakomeza akaguma hahandi hasi ndavuge se ibya mbere birabaye n'urugero ngiye nkunda kwitangaho urugero hanze hano hari ibishuko birenze igipimo ariko ikintu utakoreye uzarebe iyo umuntu aguhaye amafaranga just aguhaye amafaranga nta kintu akumarira ariko umushahara wawe amafaranga wavunikiye ubu yafitiye ibintu byinshi imishinga myinshi urumva ugasanga umwana abaye mu buzima bubi ejo agiye mu bagabo amuteye hari n'aba batazi basi b'abana biriya bintu birambabaza birankomeretsa nkibaza ikintu cya mbere kikwigishije isomo ugiye no mu kindi ntago nzi impamvu babikora kasi ukurikije ibintu byakubayeho turi kugenda tugana no ku musozo abantu bagiye bagira n'ikintu basigarana ubuzima busa nk'aho busharirewe wanyuzemo uba wumva umutima warakize waranababariye umugabo waguhemukiye ku buryo undi muntu washakana nawe wamukunda ntambereka rega reka nkubwire abantu bakomeretse
barakundwa kandi baranakunda. Njyewe ku giti cyanjye naramubabariye, kuko utamubabariye ni wowe ubura umurwayi wo mu mutwe. Ariko nago bivuze ko uba wakize igikomere cyo mu mutima, ntago bishoboka, kuko niyo ukoropse ejo urongera ugakoropa kandi waraye ukoropse, sibyo? Nago igikomere gikira, ariko iyo ugenda ubivuga uganira n'abantu, hari n'abagenzi bawe byabayeho bigenda bishira buhoro, muganira n'abantu, uhura n'abantu bigenda bishira. Ego umva nyine nta kibazo, ubu wakunda ukongera ukibera kansime wa kera, ubumva wagusubiza inyuma muri urwo rugendo rwawe rwose rw'ibibazo naye makosa wakozemo wakosora. Yego, ntago nigeze nkundana. Oya, ndavuga ntago mvuga urugendo rwo gukundana, urwo rugendo rwawe rwo kuvupfyaye kugeza nasubira mu rukundo. Yego, inyuma wagusubiza inyuma hahise hawe, hari amakosa wumva wakoze wakosora? Nayo njye nta kintu nishinze. Yego, nta kintu nishinza, kuko yajyaga ambwira ati nubwo nkukorera ibi ariko nta kintu nakuburanye. Reka nkubwire, gucana inyuma birababaza, birababaza. Ibaze yaramuhoteraga ariko arabikoraga bikambabaza ko yagiye mu bandi. Ego, ikintu guca gusiguziritse amazi kuguhohotera akajya kuryana n'umugore ukangukumvura baba. Yego, kumvura babaye. Yego, gucana inyuma birababaza. Ntago nibukaga ibintu yankoreye, sinibukaga ibikomeraneje kubabaza umubiri wanjye, ariko nkumva birambabaje. Yego, gucana inyuma birababaza. Kubera rero ubuzima wanyuzemo, uba wumva isomo ry'ubuzima wavanyemo muri ibintu byose riri? Isomo rya mbere ni ukwihangana. Ni ukwihangana ikibazo cyaza, ukamenya uko ucyakira, ukamenya uko ugitwara, umenya n'abantu, umenya inshuti, umenya abakuri inyuma, umenya abatakwitayeho. Ariko ibyo ngibyo nta kintu biba bimbwiye. Njye mba nzi neza ko umuntu ufite urukundo rudashira rudasaza ari Imana. Kansi, turi kugenda tugana ku musozo. Wagize neza cyane kutuganiriza jono. Nahoze ndeba kuri Instagram yawe uri gusubizanya utu message na Diane Kamugisha. Niki gituma uba inshuti na Diane Kamugisha? Rero njyewe sinzi ukuntu nteye, urumva nubwo yenda natanze buriya buhamya bwanjye bw'ubuzima nabayemo, no mu buzima busanzwe ndi umuntu ukurikirana abanyamakuru, abantu baririmba gospel, mba mfite abantu nkunda. Ariko mukunda kubera ibintu byiza akora, nago mukunda bya bindi ngo nkunda umuntu kubera amagambo amuvamo, kubera ibikorwa bye. Njye naramukundaga no kuva na mbere, namubonye mu kiganiro na Rose andirimbira. Noneho jyewe nabibonye ndimo kujya mu rugo, ndavuga ndaza kubireba ntuje, ko iyo umuntu ageze ku cyaro nyine na telefone ntabwo uyifata, mwa muri bize mutera story. None abantu baramamagara baramuma ngo Pastor Kamugisha yakuririmbiye, yandirimbiye. Yo, ariko ubwo umunsi mbibona nagiye ari kuwa mbere nza kuwa gatanu, naje umutwe undi ariko ndakireba ikiganiro. Nuno numva ndamukunze, numva ndamukunze, abwira Rose ukuntu ankunda, ukuntu yankunze, ko jye nari nsanzwe muzi mukunda, tuba tubabona mu makwe baririmbira abageni, kuko hari ubukwe bw'umuvandimwe yigeze kuririmbira umugeni. Hano nari nicaye ngo wa mugore mwiza ngo uririmba, wa mugore ndamukunda. Ni iki cyatumye umukunda cyane? Aririmba indirimbo z'Imana. Yego, Krista yawe iri mu bihe byiza cyane, ariko degeje naramubonye seve yakuyemo. Sawa, naperi nayo yishyireho. Nitwaye neza ariko byari biri kwanga. Oya, ntabwo byakwanga gute sego. Okay, nkunda umupira cyane. Umugore ukunda umupira, ko hari igihe bajye bamutereho brag bavuga ati nta mugore w'ugukunda imipira, na mugore ukunda imipira, ntawe ugihura n'izo comment. Oya, ahubwo birabatangaza ngo yee, biba bitangaje. Jyewe ikintu kimfasha ku mupira cyane, iyo mbabaye, iyo mfite ibintu bimbabaje, niyo na shampiyona yabihari byonyine, kumva gicumbi na forward bari mu rubuga rw'imikino,
niyo naba nababaye ne hari ukuntu njyana numva nduhutse none kuri kanari hari ukuntu ucomeka flash ibintu byose by'imipira bikajyaho none nsubiza inyuma nkabireba nkajya ngenda ndeba commentaire buhoro buhoro baganira ngenda numva nduhuka ariko urumva biratangaje ngo namugore ukunda umupira jewe yombabaye mbere yuko ndeba ibyo byose ndapfukama nkasaba Imana nkasenga then nkajya muri ibyo nkahita numva nduhutse mu mutwe yego kandi tureka tugane ku musozi rero gira nawe ubutumwa runaka hari birashoboka yuko hari ibyo tuba dukeneye kuganiriza abantu ariko nawe birashoboka yuko bumva hari indi message waha abantu wenda tutakomojeho cyangwa wumvagane waha abantu bawe gira message ugenera abantu bawe tunagushimire ku mwanya n'ukuri uduhaye ukatuganiriza next time nzakubwira none hano tuzaba turi nimbari ngo yiriye murakoze inama nagira abantu cyane cyane abana b'abakobwa abana b'abakobwa abamama n'abagabo bajye bareka kubabaza abagore babo niba umugore agukoshereje witombo kumubwira nabi mwicare mujye inama umubwire uti kino kintu nago ari uko cyakagombye kugenda mujye inama abana b'abakobwa nibagahubuke umuntu nakagutesha umutwe ngo yagukunze buriya umuntu ugukunda icyo wakora icyo ari cyo cyose nagakureka niba umuhungu akubwiye ati ngwino nsure mubwireho ya nagenda hagende hazaza n'undi uzubahiriza igitekerezo cyawe biyubahe bikarume byanze bikunze uzabona umuntu wawe uzumva ibitekerezo bya mukabijyanamo neza ariko umuntu nagushuke sinzi tujya hasi sinzi tujya mushaka no kugenda ariko cyane cyane ngewe aho ndeba abakobwa gusura abana b'abahungu mu rugo ni naho biva umwahe mu kirundi imibiri yabo ntagaba ari fera beto byanze bikunze hari akantu kaba kari bucemo katari bugende neza bajye bashishoza bamenye urukundo nyarukundo bamenye umuntu babwiza ukuri kandi umusore muzaganira icyumweru cyose atakubwira ijambo ry'Imana yenda zana rivuge muri blog ariko umusore uzahora kubwira ibintu biri aho nyine atakubwira ikintu cyerekeranye ku mana uzareke uzakureyo ariko byandi sinzi ngo namuhamagara mwihorere umuntu ugukunda akavuga ati ndicaye ndiyemeje nkunda kansimi ibintu byose nagukorera nagushobora kundeka yego sana umuntu wumva birenzera akavuga ati hano ndasaze ngiye kumureka pe kandi namukunda ntabwo bishoboka umuntu yiyemeje ngo aragukunda sepaze ubu twapfa ko ntanze kuza iwawe twabipfa ntabwo twabipfa ariko muri shop runaka dushobora kuza erega ni bya bindi twirinda none se ndenda kukubwira niba dushobora kuba tutarahuza imibiri tutararyamana twatandukana bikambabaza noneho uribaza twahuje imibiri ukuntu byagenda niba dushobora gutandukana nkababara kandi nta kindi kintu tugendeyeho ibaze noneho twahuye tugakora ibyo dukora tukishimana noneho urumva niho umukobwa ava hagukunda cyane njyana n'ibyo njya nshingiraho urukundo urwo ari rwo rwose rwaba kandi mutaryamanye urumva kuko message nizere kubwo kabagezeho okay reka tumushimire cyane kansime nizere ko ubuhamya bwe ndetse n'ibindi tuganije ari cyo musigaranye ndibuze gushyiraho nimero ku muntu ubuze gukenera wenda indi message cyangwa se ubundi butumwa bumuvuyeho bwihariye ari buze kuza kumuhamagara mwagize neza cyane of course kasi episode that's my name kabu